Ikindi, nk'umuntu uzi iby'impano, nk'umunyempano, ubuhanuzi bwinshi buca kuri YouTube ntabwo ari ubw'Imana. Ese mu bihe by'intambara, by'imvururu, umukristo yakwitwara ate? Ahubwo guhunga biremewe ku mukristo, kuko n'Imana iba yamubwiye aho agomba guhungira. Aba afite ubwenge bw'Imana. Urakoze, mushumba. Reka tugaruke cyane ku buhanuzi bwavuzwe ndetse bukanakomoza cyane ku Rwanda na Kongo. Mushumba, uyu munsi hariho amakuru menshi y'abasabira u Rwanda, cyangwa ibihugu byinshi bisabira u Rwanda igihano bitewe n'intambara iri muri Kongo, kandi bagashinja u Rwanda ko rufitemo uruhare. Murabivugaho iki nk'umuhanuzi? Akureho ibihano bikomeye n'imyumvire, hanyuma aha abanyagihugu umutekano, abaha intsinzi, abaha amahoro. Nubwo hari abandi batabyumva, bati: "Tuzakurwanya mpaka tukwishe, tuzateza umutekano muke." Ariko jyewe umurokore, jyewe pasitoro, jyewe umukristo, jyewe umusomyi wa Bibiliya, jyewe umugospel, Bibiliya integeka gusengera umuntu wese wabonye intsinzi. Yesu yavuze ko hazabaho amadini menshi. Nubwo leta zimwe zizafata imyanzuro zishyira amadini ku murongo, izindi ziweti nagabanuke, izindi ziyasenye, izindi ziyagire gute, bireba ngo hazabaho amadini menshi. Uzayafunga hariya, ahandi afunguwe, n'ari hazabyara menshi, kuko ibyanditswe byera muri Bibiliya byose bigomba gusohora. Yes, ni kuri The Vibe TV na Azaf 9 TV. Dushimye Imana kandi kongera kuboneka k'uyu munsi wa none, ndetse dushimye Imana kongera guhura n'umushumba wacu, Apôtre Yongwe Joseph. Turabasuhuje, Apôtre. Urakoze, turakwakiriye. Hanyuma dushuhuze inshuti za Azafu 9 TV, bajye bayireba. Inshuti zose za The Vibe, muyirebe, muyikurikire. Hanyuma dusuhuze inshuti za The Vibe, The Vibe TV. abakunzi bacu, abari mu Rwanda, abari hano Kampala, Uganda, abari Nairobi, abari Burundi, abari diaspora mu bihugu bitandukanye ku migabane yose y'isi. Reka tubabwire ngo Imana ibaha umugisha. Bakorere, bakomere. Kandi nkunda kubwira abantu ngo bahaguruke, batake, bakore. Umuntu wese Basenge. agomba kuryama abonye intsinzi. Iyo ubyutse mu gitondo, ugasengera akazi kawe, ugasengera umukoresha wawe, ugasengera abakiriye, ugasaba ukuboko kw'Imana kukabana nawe. Indirimbo ni yayindi rero. Indirimbo. Bazakomera, bazagera kure, ni abatsinzi, ni abaneshi, ni abanyembaraga. Amen. Kandi ibihe abantu barimo ku isi ntibibakange. Yesu ni muzima. Reka dusenge kubw'iki kiganiro tugiye gukora, kugira ngo kizafashe abantu, bazagikuremo ubwenge, bazagikuremo kubaha Imana, kandi kizabamara agahinda n'umubabaro. Nyagasani Imana iri mu ijuru, turagushimira iki kiganiro tugiye gukora. Dusengeye inshuti za Azafu 9 TV, dusengeye inshuti za Yongwe TV, inshuti za The Vibe TV, abadukurikira bari mu Rwanda bumva ururimi tuvuga. Turabasengeye aho bari mu migabane y'isi itandukanye. Mu izina rya Yesu, imbaraga z'Imana n'amavuta n'ibyishimo n'uburinzi bw'Imana bibabeho mu izina rya Yesu, amen. Amen. Urakoze, mushumba. Ngira ngo uyu munsi tugize umugisha kandi kongera guhura namwe. Aha twifuje ko tuganira namwe ku bijyanye n'ubuhanuzi buvuzwe igihe kinini. Mugiye kudufasha kubuhuza n'igihe tugezemo cya none, gisa n'ikigaragaza ubuhanuzi bwavuzwe igihe kinini nk'intambara. Ese ibyo bintu byaba bihurira he n'ibivugwa ko intambara zizabaho, iminsi y'imperuka, intambara zizaba ahantu henshi n'impuha zazo? Ese birahurira he, mushumba? Icyo dushobora kubwira abantu, twebwe twemera kimwe: twizera ko intambara zose zikomoka kuri Satani, hanyuma zigasohozwa n'impamvu zatumye iyo ntambara ibaho. Iki kugisobanura bikumvikana, intambara. Impamvu ziterwa n'impamvu ni uruhererekane rw'ibintu bitandukanye abantu baba bafite, cyangwa se ibibazo biba biri muri sosiyete, muri za politiki zitandukanye ku isi, abantu batumvikanaho, bagafata ingamba z'uko bagomba gukoresha intambara, inzira y'intambara. Bavuga ngo zikomotse kuri Satani. Gute? Ni uko Satani yabujije za mpande ebyiri kumvikana. Kumvikana. Njye nawe dufitanye ibibazo tutumvikana bijyanye kandi bigomba gukemuka. Ndashaka ukuri kwanjye, nawe urashaka ukuri kwawe. Njye we ntushaka kumva ukuri kwanjye. Aho Imana iba iri rero ni uko za mpande ebyiri zitumvikana zihura, zikaganira mu mwuka w'amahoro, intambara ikarangira nta maraso amenetse, nta bavuye mu byabo, nta manza zibaye, nta za casualties z'intambara zigaragaye. Iyo rero bamwe bashotse mu ntambara, abaturage bashobora kuva mu byabo, abandi bagapfa, abandi bagakomereka. Hari umuririmbyi wacu yaririmbye ngo intambara irasenya ntiyubaka. Intambara irasenya ntiyubaka. Ntiyubaka. Niho rero bivuga ko intambara zikomoka kuri Satani. Sinzi niba ako kantu kumvikanye. Karumvikanye, intambara zikomoka kuri kuri Satani. Ese Kuko mu mugambi w'Imana ni uko habaho amahoro, leta zikaturana neza, igihugu kikabamo umutekano, abayobozi bakayobora neza, ingabo zigatekana, umuturage woroye intama zikamutunga, uwafashe isuka agahinga ntakurwe mu byo yahinze, abana bakiga, ibikorwa byose bikagenda neza. Iyo rero habayeho intambara, Satani aba yabyicanzemo, kuko Satani iyo abonye inkomere kwa muganga zuzuye araserebura, iyo abonye umwana ari kwica nyina araserebura, iyo abonye abanyagihugu basubiranyemo araserebura. Akoresha ibiro akavuga ati: "Intego yanjye nziza nayigezwe," kuko icyazanye Satani ni ugusenya. Ariko icyazanye umwana w'Imana ni ukugira ngo abohore abantu, babe mu mahoro, babe mu mudendezo. Babe mu mahoro. Urakoze cyane, mushumba. Ese intambara Imana yemera ko zibaho? Imana yemera ko intambara zibaho? Nubwo intambara zikomoka kuri Satani, ariko Imana ntikunda intambara. Ni Imana y'amahoro, ntabwo ari Imana y'intambara. Iyi ntambara, kuko hari aho Bibiliya ivuga ngo umunyamakenga iyo abonye intambara zije arazikinga. Ntabwo rero tuvuga ngo Imana yemera intambara. Imana yemera intambara. Imana yemera intambara. Imana ishobora kwemera ko intambara ibaho, kuko ibigeragezo bitabayeho ntabwo twaba turi mu rugendo. Ariko intambara Imana yemera ni iyihe? Mvuga utuntu nka dutatu. Biravuga ngo murwanire ukuri, kuko ukuri kuzatsinda ikinyoma. Niba birivuze ko murwanira ukuri kuzatsinda ikinyoma, yemeye ko umuntu ashobora kurwanira ukuri n'uburenganzira bwe. Sibyo? Ariko nanone Bibiliya ikavuga ngo uwicisha inkota nawe azayicisha. Urumva ko iryo jambo rije rivuguruza rya rindi rivuze. Naboti mu gihe yamenaga amaraso, aho yameneye amaraso niho imbwa zarigatiye ayi. Aye. Bivuga ngo niba intambara ishobora kwica abana, ikica abakecuru, ikamenesha abantu mu byabo, igateza ibintu bitandukanye, icyo gihe nubwo uriya muntu yaba ari kurwanira ubusa, ariko iriya ntambara mu itangira ryayo Imana yo yavuze ngo, iravuga ngo nimugire amahoro, nimwumvikane, kuko nta muntu ushoka inzira y'intambara yishimye, nta n'umuntu ujya kugura intwaro z'intambara yishimye. Ibyo bintu uri kubyumva? Birumvikana. Nta muntu ugura intwaro z'intambara yishimye, nta n'umuntu uva mu byiwe yishimye. Mbere y'uko intambara ziba, abantu bagashyamirana, Imana ubwayo ibanza kuvuga ngo nimwumvikane, nimugire amahoro, mube mu mahoro, mube mu mutekano. Yesu agiye mu ijuru yavuze ngo mbasigiye amahoro. Ibibuza abantu mu amahoro rero. Biba bikomotse kuri Satani. Niko kwa kumenengana, niko kwa kwicanyi, niko kwa kumena amaraso, niko kwa gusenya ibikorwa remezo. Ariko ugasanga nyine ya ntambara ishingiye kuvuga ngo simbyemera, uko mbyumva ni uko byumva. Niyo mpamvu rero abantu Imana ibategeka gusengera igihugu mu gihe leta idafite ibyo yumva, mu gihe abaturage bakafite ibyo bumva, inzego zibishinzwe zikumvikanira abantu, zikumvikanya abantu. Umwe akavuga ati: "Ndekuye ibi," undi: "Ndekuye ibi, nguhaye uburenganzira ubu, nawe ndaguha uburenganzira ubu," hanyuma twese twumve ko rya tegeko ritugenga, dushake amahoro. Ni nacyo umuyobozi wese wa buri gihugu aharanira ubusugire bw'igihugu n'amahoro. N'amahoro, iterambere n'umutekano. Iyo bimwe rero byatangiye kukunanira, ubusugire bw'igihugu ntubashe kuburinda, umutekano ntuwutange, amahoro akabura, ibyo abaturage bikanyanyagira, ntabwo uba uri kubahiriza ya nshingano warahiye. Bigusaba ko usenga cyangwa se ugafata izindi ngamba zishobora gutuma habaho amahoro. Isi yose ikeneye amahoro. Ibihugu bikomeye ku migabane y'isi ikomeye bishora ubutunzi bwabyo bwinshi kugira ngo byubake umutekano, byubake n'amahoro. Intambara rero ziteza imivurungano ntabwo zikomoka ku Mana, ariko abantu bashobora kuzishoramo kuko babuze amahoro. Ndatanga urugero. Bibiliya igaragaza yuko Abisirayeli bajyaga baterwa, bakarwana n'Abamoni n'Abamowabu n'abanzi babo. Tubona ba Dawudi bica Gidiyoni, tubona ba Goliyati, tubona ingabo za ndetse n'ingabo zarwanaga zikaneshwa. Ni itsinda muri Bibiliya zahabwaga amashimwe, zikubahwa cyane. Yabaga ari intambara abantu barwaniriraga uburenganzira bwabo, bwabo, uburenganzira bwabo. Bashaka kubabuza ibyo bizera, bashaka gutwara ibintu bitandukanye, imitungo yabo, bashaka kubabuza uburyo bw'ibyo bizera, bashaka kubatwara imbibi zitandukanye z'ubutaka bwabo. Abisirayeli bagashoka ku rugamba, bakarwana, Imana ikabaha umugisha. Ariko muri iyo ntambara habaga harimo abantu batatu babaga bakomeye mu gihugu. Habaga harimo umuhanuzi, hakaba harimo umwami, hakaba harimo n'umutambyi. Mu ntambara rero zanditse muri Bibiliya hakoraga izi nzego eshatu: umuhanuzi, umutambyi n'umwami. Aba ni abantu batatu bagomba kuzana intsinzi mu ntambara Imana irimo. Ni ukuvuga ngo bagomba guhuza. Guhuza, bakazana intsinzi mu ntambara Imana irimo. Umuhanuzi ashinzwe iki? Ashinzwe gutanga amakuru, akababwira ati: "Nimujya ku rugamba mwirinde ibi n'ibi, ntimurongore abanyamahanga, kuko ku rugamba iyo musambana muratsindwa. Nimutwara ibintu bya rubanda, mu rugamba iyo ingabo zisahura ziratsindwa. Ntimwice inzirakarengane, ku rugamba iyo abantu bica inzirakarengane baratsindwa. Mugendere mu mategeko, ntimugire ibihumanye." Hari ibyabaga bibujijwe ku rugamba abantu batagombaga kurya kugira ngo batsinde intambara Imana irimo. Ako ni akazi. Umuhanuzi akababwira uburyo bazatera, aho bazikinga, ibyo bazambara n'uburyo bazitwararika, bagahora bamenya n'amakuru y'umuhanuzi. Hari igihe umuhanuzi yabaga ngo: "Nimusoze intambara," bagasoza intambara; "Nimumanuke hepfo," bakamanuka; "Nimuzamuke," bakamanuka. Icyo gihe niko intambara yarwanaga. Icya kabiri, habaga hari umwami. Umwami ni umutegetsi, ni perezida muri iki gihe. Mu bihugu bidafite abami ni perezida, mu gihugu kirimo abami ni abami nyine, ni umwami nyine. Mu gihugu kirimo umwami ni umwami na perezida, nkuko iki gihugu uzi ko gifite umwami kikagira na perezida. Turabara hano i Bugande turi, sibyo? Noneho rero umwami wabaga ari umwami, yabaga ahagarariye amategeko, guverinoma, sibyo? Mu gihugu kitarimo umwami, noneho nawe yavugaga nyine, ubwo icyo gihe ni rwa rwego rwa gisirikare, ingabo ziritwara gutya, ziragenda gutya, ibikoresho, amategeko n'ibindi. Hakaba hari n'umutambyi rero. Umutambyi ninde? Ni umushumba, ni pasiteri, ni ba bishopu, ba apostolique, ba musenyeri, ba karidinali. Nabo bakajya imbere y'Imana bati: "Imana, uduhe intsinzi muri iyi ntambara. Dore bari gushaka gusenya itorero, bari gushaka gusenya ubwami bw'Imana. Ingabo zahagurutse zirashaka kutwambura gakondo waduhaye, zirashaka kutwambura umutekano wahaye igihugu, zirashaka gusenya ivugabutumwa n'amatorero n'igihugu." Bagasenga. Ikibazo rero usanga kibaho mu ntambara nyinshi zisigaye zirwana ku isi, harwana umwami gusa, umutambyi acecetse, n'umuhanuzi acecetse, n'umuhanuzi acecetse. Dufate urugero nka buriya, nk'uriya mutekano muke uri mu gihugu cya Kongo. Iriya ntambara yakagombye kuba yaratangiye umwami abizi, abizi, umutambyi abizi, abatambyi bari ku mavi bari gusenga, abahanuzi barahanuye, umuhanuzi yaravuze. Abanyagihugu bati: "Umuhanuzi yavuze gutya ko iyi ntambara tuzayitsindwa cyangwa ko tuzayitsinda." Icyo gihe rero, kuko abantu bemeraga umuhanuzi, atari muri ino minsi umuhanuzi ati: "Ni ba bandi bananiranye, ni ba bajura, ni ba basambanyi, ni ba bandi babeshya, ni bamwe bagumura rubanda." Si uko byari bimeze. Ijambo ry'umuhanuzi ryarubahwaga, ijambo ry'umutambyi ryarubahwaga, ijambo ry'umwami ryarubahaga. Hariho n'igihe ingabo za Isirayeli zajyaga kurwana, umuhanuzi akavuga ati: "Iyo ntambara nimuyihora." Agashyira hejuru agahanura. Umwami akavuga ati: "Umuhanuzi yavuze ko iyi ntambara tuzapfusha abantu benshi mu ntambara, tuyihorere." Tuyihorere. Hari aho umutambyi nabo bajyaga gusenga, Imana ikavugana nabo, ikababwira ngo iyo ntambara nta nyungu zayo, bakayihagarika. Ubu rero intambara ziriho mu bihugu byo ku isi, no uragura indege y'intambara, ndagura imbunda yirasa. Yego, ni amarushanwa. Igisirikare cyanjye gitojwe neza, nanjye icyanjye gitojwe neza. Nibiba ngombwa ndagura n'abacanshuro, mfite amafaranga. Izo ntambara rero ni intambara zangiza ibikorwa bya leta, zibamwo ibibazo bitandukanye, zishyira abantu, amamiliyoni y'abantu mu nkambi, kaga. Bakava mu byabo bakajya mu kaga. Hanyuma ibyemezo byo kuzirangiza bikazafatwa habayeho ibyemezo by'imiryango ya ONU, habayeho ibyemezo by'ibihugu by'ibihangange, inkunga zahagaze mu buryo butandukanye. Ariko buriya uzi ko intambara uzayitsindwa, ntabwo wayijyamo. Ntabwo wayijyamo. Uzi ko intambara nta nyungu uzayikuramo, ntabwo wayijyamo. Uzi ko za ONU n'ibihugu bikomeye ku iherezo bazagutegeka kuyisoza, ntabwo wayijyamo. Uzi ko uzayikuramo za casualty nyinshi, uzi ko ibikorwa remezo, uzi ko bazakujyana mu nkiko mpuzamahanga, ntabwo wayijyamo. Niyo mpamvu rero zabaga ari intambara abantu barwanira uburenganzira bwabo, ariko bakaha agaciro abantu batatu: Imana ikavuga uko bizagenda, umuhanuzi agahanura nk'ijwi ry'Imana, umugaba w'ingabo akaba azi icyo Imana yavuze, umugaba w'ingabo w'ikirenga akaba azi icyo Imana yavuze. Ingabo ku rugamba zikaba zivuga ati: "Nubwo muri kuduteraho amabombe, mwaducanyeho umuriro, Imana yavuze ko tuzabatsinda kuko dufite umuhanuzi mu gihugu." Kabiri, abatambyi bakaba bari ku mavi basaba intsinzi, basengera ingabo. Niko Ah? Hanyuma n'ingabo zikajya ku rugamba zumva ijwi ry'Imana. Intambara zo mu minsi y'imperuka rero ni ukuvuga ngo nimuturushe amasasu, nimuturushe imbunda, igisirikare cyacu kiriyubatse. Nurenga aha nzakurasa, nuzana imbunda, indege nzayirasa. Izo ntambara rero, nubwo ari abantu barwanira uburenganzira bwabo, zangiza ibintu byinshi, kandi bikazarangira n'ubundi imiryango mpuzamahanga ishakuje na ba nyirazo babonye ko bagomba kuzisoza. Nicyo navuga ku ntambara. Urakoze cyane, mushumba, ku busobanuro duhaye ku bijyanye n'intambara. Ariko se ikibazo kibaza ngo intambara z'icyo gihe cya kera cyariho umwami, umutambyi ndetse n'abahanuzi. Zitandukaniye he n'intambara dufite none zivugwa cyane cyane nko mu karere cyangwa ziriho ku isi? Icyo bitandukaniyeho, rimwe na rimwe intambara nyinshi abantu barwana cyangwa se ibihugu birwana ni intambara zishingiye, bamwe barwana intambara zishingiye ku burenganzira bwabo bambuwe, abandi bakarwana hakaba intambara zijyanye ku nyungu zabo. Si n'igitangaza ko hashobora kuba intambara, abantu bashobora gusoza intambara ariko zishingiye ku nyungu zabo bwite, zitari inyungu za rubanda, zitari inyungu z'abaturage. Nabyo bibaho, kuko mbisobanure kugira ngo byumvikane. Intambara y'abantu barwanira uburenganzira bwabo, ntabwo iharanira inyungu z'umuntu ku giti cye, ni muri rusange. Intsinzi iba intsinzi ya bose, ntabwo iba intsinzi y'umuntu. Intsinzi ya bose mu ntambara ni uko ubona umutekano wabuze, ukabona serivisi wabuze, ukabona ibyishimo wabuze, ukabona gakondo y'ubutaka wabuze, ukagira umudendezo. Wowe uyibonye, ukanamenya ko na ba bandi batagufashije mu ntambara utaza kwihora. Kwihora, urabyumva? Ndabyumva. Utaza kwihora, ukaba urwanira uburenganzira bw'ubusugire. Ni abantu barwanira uburenganzira bw'ubusugire bw'ubutaka bwabo, ni abantu barwanira uburenganzira bimwe. Baraza kurwana iyo ntambara, bayirwane, ariko ya ntsinzi iragera ku bakwemeye n'abatarakwemeye, ku barwanyije intsinzi yawe n'abayirwaniye. Iyo ntambara rero, iyo uri kurwana iyo ntambara, inyungu atari izawe, udafite kwihora, inyungu atari izawe, n'Imana iragushyigikira. Kuko Imana ntikunda inyungu z'umuntu, ikunda inyungu za rusange. Ikunda inyungu za rusange. Kandi ni nayo ntsinzi ikunda kuboneka mu ntambara zitandukanye, kuko no muri Bibiliya niyo ntsinzi yagiye iboneka. Ni abantu batwaweho umunyago, umuntu atangiye urugamba rwo kurwana kugira ngo abasubize uburenganzira bwabo. Nkibaza yuko rero iyo ntsinzi Imana irayemera, ariko ntabwo uzagenda ntacyo urwanira, urwanira inyungu zawe, wice abaturage, wice rubanda, usahure amabanki, utware ibintu bitandukanye, nurangiza ubyina intsinzi abamarayika baze kubyina. Ntabwo bazaza. Ntabwo abamarayika baza kubyina. Bivuga ngo intambara iyo ibaye, hariho bamwe Imana iba igiye guhana n'abandi iba igiye kurwanirira. Oya, Bibiliya ivuga yuko, ivuga ko nta bwami budashyirwaho n'Imana. Iki tugisobanure. Nubona umuntu yabaye perezida, yaba mwiza cyangwa mubi, aba yagiyeho Imana yabyemeye. Kuko biriya bago Umwegiputa ahimye umwami, Farawo utari Farawo wa mbere, akora udutendo dutandukanye. Umuntu wese wabonye yabaye umuyobozi, buriya n'uyobora akagari, n'uyobora umurenge, na wa wundi ushinze mu rusengero, niyizere mu bya gospel, wavuye ati wowe ushinzwe isuku mu rusengero, niyashaka bari mu matuwarete, Imana iba yabyemeye. Umuntu rero yabaye perezida, akaba minisitiri, akaba generali, akayobora batayo paratuye y'abasirikare, Imana iba yamwemeye. Kuko nta muntu n'umwe, ntabwo wabivukanye, hari urwego rwabiguhaye. Njye rero nk'umukristo binsaba iki? Biransaba use kurenga amagambo. Uzi ko n'inyeshyamba iyo irwanya ikica abantu, igakora ibintu bitandukanye, ikagenda ikagera ku ntsinzi, igafata idarapo ry'igihugu, igafata ibirangantego, ikarahira, burya Imana iba yamwemeye. Sibyo? Icyo usabwa ni ukumusengera. Wa mutambyi aramusengera, namara kumusengera akureho inkota yo kwica, azane inkota yo gukiranuka, akureho ibihano bikomeye n'imyumvire, hanyuma aha abanyagihugu umutekano, abaha intsinzi, abaha amahoro. Nubwo hari abandi batabyumva bati tuzakurwanya mpaka tukwishe, tuzateza umutekano muke, ariko jyewe umurokore, jyewe pasitori, jyewe umukristo, jyewe umusomyi wa Bibiliya, jyewe umugosupu. Bibiliya integeka gusengera umuntu wese wabonye intsinzi. Integeka gusengera umuntu wese, bavuga ngo mwubahe ababayobora, ikantegeka no kubagandukira nubwo haba ari mu bihe bibi. Umuntu wese uri ku ruhande rwo kurwanya ubuyobozi, wumvise? Bw'igihugu. Ubuyobozi bw'igihugu Imana yashyizeho. Wumvise? Uriya mu mirwanire yiwe ni bimwe nasobanuye, afite ibintu arwanira, ashaka ko bibaho. Ko bibaho. Njyewe rero ntabwo nicanga mu ntambara, sindi umupolitisiye. Ntabwo mbwira bariya ngo muragapfa, barebera akagenza gute, kuba akanwa kanjye katura amahoro. Ni ukuvuga ngo Mana, igihugu iki n'iki hari imitwe iri kurwana, uyoboye ni naka, duha amahoro mu gihugu. Duha amahoro mu gihugu. Ntabwo njya hariya ngo bariya bagasha, kuko Bibiliya ntintegeka kugira abanzi. Ahubwo birintegeka gusengera abanzi b'igihugu no gusengera abari mu gihugu n'abari inyuma y'igihugu, kugira ngo igihugu kibe gitekanye. Kuko igihugu kiruta ukiyobora ubukuru. Ni igihugu Imana yahaye ba sogokuru. Uyu munsi perezida uyoboye iki gihugu, wumvise? Igihugu kimurusha ubukuru. Sibyo? Yego. Niyo mpamvu rero n'iyo Imana imuhaye kukiyobora, arwana ishyaka ry'igihugu n'abanyagihugu. Yego, Imana imutoranyije ngo arwane. Kuko umuyobozi w'igihugu arapfa, ariko igihugu kigakomeza kuba igihugu. Akurwaho mu buryo bwiza cyangwa uburyo bubi, igihugu kigakomeza kikabaho. Igihugu kigakomeza kubaho. Imana yagihaye ba sekuru wataravuka, kiri mu bitekerezo by'Imana. Niba igihugu giturwa na miliyoni 10 na kigaturwa na miliyoni 50, 100, Imana ikarobanura umuntu umwe, ugaca ahantu mu nzira za politiki, mu nzira z'amashuri, mu nzira z'iki, za diporomasi, ukazabona wicaye ku ntebe yo hejuru gatanu Imana iba yagushyizeho. Ubwo mu ijambo rimwe wenda, igihugu ni iki? Hmm? Igihugu ni Igihugu gitandukanye. Igihugu ni gakondo Imana iha abantu, si icy'umuntu. Ubuyobozi ni intebe abantu bakwica, Imana ikwicazaho, igakoresha abantu bakagutora, cyangwa se ukarwanira uburenganzira bwawe ukazagera ku ntsinzi wicaye kuri iyo ntebe. Rero ndakurahiye, Dawudi yarwanyije Sawuli, agenda urugendo rurerure. Sawuli yarwanyije Dawudi. Dawudi ava arahunga, ajya mu ishyamba, ajyana n'agace k'ingabo. Ariko umunsi umwe, kubwo gusenga kwa Dawudi nk'umuntu Imana yari yahaye isezerano y'uko uwamurwanyaga azamuyobora, aza kwinjira mu buvumo, asanga umwanzi we Sawuli n'ingabo zamukurikiye ziri kumwe n'umwami. Ku ruhande rwa Sawuli, Dawudi yari haduyi. Wabyumvise? Yego. Ku ruhande rwa Dawudi, Sawuli ntabwo yari haduyi. Ariko imbere y'abasirikare yari umwanzi barwanaga, kubera ko wamuhigaga ngo amwice. Ko nubwo yamuhigaga ngo amwice, yewe ati ibyo ari byo byose, nubwo uyu mugabo ashaka kunyica, aracyari umwami, Imana yamuhaye umwami, aracyafite ijambo, Imana iracyamwemera. Yinjiye mu buvumo, amusanga aryamye asinziriye. Ingabo ziti intambara irarangiye, tugiye gufunga ubuvumo cyangwa dushyiremo amashara cyangwa ibyatsi tubatwike bapfiremo. Dawudi rero ati reka da, biragatsindwa kwica uw'Imana yimikishije amavuta. Kugeza ubwo Dawudi Imana yamuhaye ubwenge n'ingabo ze bariruka, bafata umwenda w'ikinyita barawukata. Bakimara kuwukata barasohoka batabishe n'ingabo zabo zasinziriye. Bageze hakurya baramuhamagara bati ntureba ko Imana yari yamutugabije? Icyo uracyumva neza? Yego. Nibaza yuko rero aragaragaza yuko umuntu ukiri ku ngoma ntegekwa kumusengera. N'izo ntambara z'abarwanira uburenganzira bwabo ntegeka kubasengera. Uzagera ku ngoma nzakoma mu mashyi, nganduke, ntanga amaturo, ntanga umusanzu, musengere, nitabire amategeko n'amabwiriza, kuko ndi munsi y'itegeko nshinga rinyobora. Hanyuma rero menye ko intambara igiye gutera igihugu, Bibiliya integeka kuzamura ibiganza ngo Mana tubabarire, kuko intambara. Irasenya, ntabwo yubaka. Ntabwo yubaka. Intambara yose irangira habonetse za casualties, habonetse inkambi z'impunzi, ibikorwa remezo byavumwe za guverinoma bisenyutse. Ni nayo mpamvu rero iriya miryango mpuzamahanga ibibwira iti: "Nimwicare ku meza, muce mu nzira ya diporomasi y'ibiganiro, mutanyuze mu nzira ya diporomasi yangiza abaturage." Urakoze, mushumba. Aho ngize ikibazo nibaza ni ko mu gihe cya kera hari hariho izo nzego zose uko ari eshatu: hariho umwami, umutambyi n'umuhanuzi. Bahuzaga bate imikorere yabo? Wenda tuze kureba aho bihurira n'imikorere yabo muri iyi minsi, kuko bariho n'uyu munsi bariho. No, urumva ikibazo gihari, ikibazo gihari kugeza kuri izi saha, umutambyi yambuwe ijambo. Yambuwe ijambo. Umuhanuzi nawe yambuye ijambo. Yambuwe ijambo. Aho atambuwe ijambo, hamwe yitwaye nabi n'umuhanuzi yitwara nabi. Birasaba rero ibihugu byubatse ibyo, umutekano uzabaho, kuko birivuga ngo: "Abantu banjye nibicisha bugufi bagasenga, nzabumva ndi mu ijuru mbakirize igihugu." Nzabumva ndi mu ijuru mbakirize igihugu. Icyo kintu uri kucyumva? Yego, nibicisha bugufi. Abantu b'Imana nibicisha bugufi bagasenga, umva, ingabo nizijya ku rugamba zizarwana zibona intsinzi. Bibiliya ivuga abantu b'Imana na Abantu banjye. Abantu banjye. Bivuga ko hari abantu. Ubwo ni muri rusange. Oya, hari abantu hakaba n'abantu b'Imana. Ibi abantu bajye babimenya. Abantu n'abantu. Hari abantu hakaba n'abantu b'Imana. None Bibiliya ivuga Abantu bose ni abantu b'Imana. Bivuga abantu banjye bakirijwe, bavutse ubwa kabiri, nibicisha bugufi bagasenga, nzabumva ndi mu ijuru mbakirize igihugu. Nibarambura ibiganza bagasaba imvura yabuze, nzagusha imvura. Ibyago nibiteza igihugu, nibitera igihugu, nzazamura ibiganza senge, ibyago bikurweho. Icyabayeho ni iki rero? Abahanuzi, inzego ntizamenye inshingano zabyo. Hamwe na rimwe na rimwe abahanuzi bakagombye gutanga message y'ubuhanuzi, ahenshi babaye abapolisi, abapolitisiye. Abapolitisi. Batanga message za politiki kugira ngo bakome mu mashyi. Abatambyi bakagombye gushyiraho umurongo mwiza wa diporomasi y'Imana, Eh? Baguye mu ruhanda rwa baguye mu rwobo rwa politiki, kuko niba umutambyi yageraga imbere y'umuhanuzi akavuga ati: "Umuhanuzi yubahwe." Umwami yagera imbere y'umutambyi, Umutambyi yubahwe. "Umutambyi yubahwe." Ubu rero ni ukuvuga ngo Ngo zari inzego zikorana, buri rwego. Rwari urwego rukorana rufite umumaro. Umutambyi akubaha umuhanuzi, umuhanuzi akubaha umutambyi, umwami nawe akemera bose. Hari aho Bibiliya banga Efurayimu yivanze n'andi moko, ahinduka nk'umutsima uhiye uruhande rumwe. Kwivanga ni iki? Ni igihe uzaba uri umuhanuzi ukajya mu bya politiki Imana itaguhamagariye. Ni igihe uzaba uzi ko uri umutambyi utambirira ibyaha, ukaba umunyabyaha nk'abandi. Uri umutambyi ushinzwe gutambirira ibyaha by'abanyabyaha, ariko uri umusinzi. Ariko uri umusinzi. Ariko uri umusinzi. Uri umusambanyi. Uri umunyabyaha, ntacyo urusha abandi. Nkwiriye kugira icyo ndusha abo ntambira ibyaha, abo ntambira. Nkwiriye kujya imbere y'Imana ntafite umutima uncira urubanza. Hanyuma ba bantu nabo banyujije ijisho mu batambyi n'abahanuzi. Byatewe n'iki? Bababuze mu Imana. Bahawe urwaho. Bahawe urwaho. Bafunguye imiryango. Leta nta Mana ibabonamo. Igisirikare nta Mana kibabonamo. Abapagani bataramenya Imana nabo nta Mana babimenya, ni umuntu usa nk'abandi. Harubakwa iki rero? Harubakwa yuko umuhanuzi akwiriye kuba umuhanuzi, akamenya ngo Département yanjye, minisiteri yanjye niyo guhanura. Umutambyi akavuga ngo minisiteri yanjye n'iy'ivugabutumwa. Sibyo? Minisiteri yanjye n'iy'ivugabutumwa. Icyo kikubaho. Njyewe ndi umupasiteri, si ndi umupolitisiye. Akagendera kuri uwo murongo. Ndi umuntu ushinzwe gusabira abanyabyaha imbabazi, akagendera kuri uwo murongo. Ndi umuvugabutumwa w'ijambo ry'Imana, ndi umugospel. Kuko ntabwo wasohora alubumu ya gospel, ejo usohore alubumu ya secular, ntabwo bijyanye. Ngo bibe bifite umurongo. Ngo bibe bifite umurongo. Ntabwo wavuga Imana, ejo uvuga ibigirwamana. Umucyo ntawe wahurira n'umwijima. Hanyuma umuhanuzi nawe bati ndi umuhanuzi uhagarariye amategeko, bati nubwo namwe muri abapasiteri, muri abashumba, ntabwo muri munsi y'amategeko. Icyo nicyo kigomba kubaho. Icyo kigomba kubaho bivuga ngo hari intambara zibaho, ziri kubaho, cyangwa bitewe n'uko ba bantu b'Imana batabaye maso. Ba bantu b'Imana, nta muntu n'umwe uri ku isi udakeneye kumva Imana ivuga. Minisitiri akeneye kumva Imana ivuga. Nta muntu n'umwe uri ku isi udakeneye kumva Imana ivuga. Icyo cyubahwe gutyo. Perezida akeneye kumva Imana ivuga. Minisitiri akeneye kumva Imana ivuga. Abaturage. Jenerali akeneye kumva Imana ivuga. Abacuruzi, rubanda rukeneye kumva Imana ivuga. Nk'uko buri muntu wese uri mu gihugu akeneye amategeko amugenga, amurengera, amurenganura. Niba rero mu gihugu rero iyi minisiteri y'abahanuzi yishwe n'iki? Abantu bavuze ngo Imana iravuze itavuze, bategereza ibyo ivuze barabibura, babaca amazi, bambara umwenda utari uwabo. Abatambyi nabo bananiwe gutanga ijambo rikwiriye ry'ihumure, cyangwa se ngo bashyireho umurongo. Kuko mu bihugu abantu bizera Imana bagisha inama Imana, bakanagisha inama abashumba. Hari ibihugu bifite abashumba bitwa bari muri leta nk'abavuga rikijyana, ariko bavugira Imana. Ibyo bihugu rero nihavuka ikibazo, abapasitori barashyira hamwe basengera igihugu. Abahanuzi boye guhanura ubuhanuzi bwo kugumura rubanda, urumva? Bwo kugumura rubanda. Ibyago nibitera igihugu, abahanuzi bazahumuriza abantu ati nimuhumure, dufite Imana yirukana haduyi yateye. Dufite Imana iza irinze iki gihugu. Dufite Imana yavuze umutekano. Dufite Imana yatwemereye ubumwe n'ubwiyunge. Abo ni abahanuzi. Ntabwo bazajya kuri social media bati ikiti kiraguye, nimutabare, nimutabare, nimuhunge, bagumure abantu, bareke guhinga, bareke korora, kandi intambara ziri iyo hirya. Abatambyi nabo bazicisha bugufi basenge. Uribuka Abisirayeli bageze kuri Yorodani, Yosuwa yarasenze, Imana iramubwira ngo bwira abatambyi bahetse isanduka y'isezerano bahagarare muri Yorodani. Abatambyi bazatera intambwe bamanuke bahagarare muri Yorodani, Yorodani icikemo kabiri, igihugu kibona inzira, Abisirayeli babona inzira. Nicyo kibazo rero gihari. Izi nzego zigomba kubahana, zikemerana. Nabonye ejo bundi, wenda ntanga urugero, muri Kongo, sibyo? Yego. Umushumba umwe, niba ari uwangirikani, niba ari uwa yeri no wa Gaturika, bajya kubonana na perezida wa Kongo. Banaza kubonana n'umutwe w'abarwana. W'abarwana. W'abarwana M23. Ariko mu kanya gatoya twumva ibintu byakomeye. Oya, twumva ntibabyemeye, twumva hasohoka itangazo ngo ntabwo ubuyobozi bw'amadini bukwiriye kwicanga mu bya politiki. Icyo kintu uri kucyumva? Kirumvikana. Bihita byerekana iki? Ko za nzego eshatu zidahari. Ni ukuvuga ngo ko zitemerana. Nta gaciro zihawe. Hari izidahabwa agaciro. Leta iravuze ngo ibyo. Si ibyanyu. Abanyamadini nabo bumvise ari ibyabo. Ariko urwego rumwe biriya byakagombye gukorwa izo nzego zigize gute? Zubatse. Zubatse. Hari ibihugu biyoboye ibintu byabo ku rwego rwo kwizera Imana, Ku buryo n'igihugu cyabo kigiye gutera ikindi gihugu, kubera umutekano wacyo bashobora guhamagara abahanuzi cyangwa abapasitori ati: "Murabivuga iki?" Hari ibihugu byubatse gutyo mu myizerere y'ijambo ry'Imana. Aha hantu rero hamwe twavuze ngo Efurayimu yivanze n'andi moko ahinduka nk'umutsima udasembuye, ni abantu b'Imana bivanze n'ibitabareba. Bakoresha inzego zabo nabi. Bakoresha inzego zabo nabi. Nibaza yuko rero icyo watangiye umbaza ngo mbese ni ukugaruka kwa Yesu cyangwa ni ibyahanuwe bigiye gusohora, nabwo twabivuga. Ariko Matayo 24 yavuga ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Hazabaho intambara, hazabaho ibyorezo. Twabonye za COVID, abantu bose, buri muntu wese yirirwa harara, abagabo banywa igikoma, abantu baryamye mu nzu, ubuzima bwarahagaze. Akantu gato ka mikorobe katagaragara, ibyuma bitapima, gashyira isi yose mu nzu, kica abacuruzi, kica abami, kica ibikomangoma. Intambara twarazibonye muri bihugu byacu bya Afurika, byo zihoramo. Ishyanga rizatera irindi shyanga. Inzangano mu bantu zizagwira, abantu bazaba nyamwigendaho, abana bazagambanira ababyeyi babo. Birimo no kugaruka kwa Yesu. Niba Yesu yavuze ko hazabaho intambara, hazabaho intambara, wagira ngo si intambara tuzazihagarika? Intambara zigomba kubaho. Ndetse ikindi, yavuze ko hazabaho amadini menshi. Yesu yavuze ko hazabaho amadini menshi. Nubwo leta zimwe zizafata imyanzuro zishyira amadini ku murongo, izindi ziweti nagabanuke, izindi ziyasenye, izindi ziyagire gute, bireba ngo hazabaho amadini menshi. Uzayafunga hariya ahandi afunguka, n'ari hazabyara menshi, kuko ibyanditswe byera muri Bibiliya byose bigomba gusohora. Bigomba gusohora. Ariko niba ari ibyanditswe byera by'ubuhanuzi, ntidufite ikibazo cy'ibyanditswe, ntitunafite ikibazo cy'ibiri gusohora, ahubwo dufite ikibazo cy'ababyiyitirira. Njyewe rero ndi umuhanuzi uri buhanura amahoro. No mu gihe abantu bari kwiyahura, ndababwira ko Yesu atanga amahoro. No mu gihe za katusha n'ibindi bitwaro binini biri kurasa, ndaho bari kurasa, nzabwira ngo nimuhumure, Yesu arinda itorero, akarinda n'abantu. Umuntu w'Imana no mu ntambara ntabwo yiyanduza. Umuntu w'Imana no mu ntambara ntabwo yisiga umwanda. Dusoze tubwira abakristo bo mu bihugu bitandukanye birimo intambara, tubabwire ngo mu ntambara niho Imana irebera umukristo. Cya gihe uri mu nkambi ufite ibyo kurya abandi batabifite. Yego, urakoze mushumba. Aho nari ngiye kukubaza ngo mu nzego zose zibaho nta rutagira urwego abarushyigikira, kandi muri izo nzego zose hakabamo abasenga cyangwa abakristo. Ese mu bihe by'intambara, by'imvururu, umukristo yakwitwara ate? Icyo umukristo yitwara muri izo ntambara: ndi umukristo mu mvura, ndi umukristo mu zuba, ndi umukristo mu mahoro, ndi umukristo mu ntambara. Ubukristo ntibugira garantie. Umukristo ni umukristo ku kintu icyo ari cyo cyose. Indirimbo y'108: genda umukristo ku kintu cyose. Ndamaramaje mu rugendo rwanjye. Ikintu cyose cyagusiga umwanda, kikakwambura umukristo ubukristo, biravuga ngo ukiyambure nawe. Umukristo ntamena amaraso, umukristo ntiyicara. Umukristo asangira n'abantu iyo afite icyo kubaha. Umukristo arihangana. Ntabwo agakiza ngo reka mbe nkabitse, nzagafata ejo bundi mbanze nivuna abanzi. None umwanzi ugiye kwivuna yakwica ugapfira mu byaha. Muri biriya bihe pasitoro ntabwo amanika inkoni, ntiyiyambura ikote rya gishumba. Umukristo ntabwo yiyambura umwambaro w'ubutwari wa gishumba. Umukristo agomba guhora akwikiye. Biravuga ngo nimuhumurize abantu banjye. Kandi umukristo asenga iteka. Musenge iteka mu bihe bibi no mu bihe byiza, murusheho gusenga. Niba uri mu mpunzi, uri mu nkambi y'impunzi, cyangwa imbunda ziri guturika hejuru yawe, cyangwa ufite ubwoba, hagarara kigabo, usenge. Kandi Imana no mu bihe bibi, Imana irinda intore zawe zitakira ku manywa na nijoro. Yego. Urakoze, mushumba. Guhunga biremewe? Abisirayeli barahungaga. Biriya biva ngo iyo umunyakenga abonye ibibi bije, Umunyamakenga. iyo umunyamakenga abonye ibibi bije, arabyikinga. Kwikinga kuba ukijijwe ntibivuga yuko isasu ryagutinya, ntibivuga ko imbunda itakurasa, ntibivuga ko umugizi wa nabi atagutema umutwe. Kuko umuntu, hari igihe umuntu yiyambura umwambaro w'ubumuntu, akambara umwambaro w'inyamaswa. Ahubwo guhunga biremewe ku mukristo, kuko n'Imana iba yamubwiye aho agomba guhungira. Aba afite ubwenge bw'Imana. Urakoze, mushumba. Reka tugaruke cyane ku buhanuzi bwavuzwe ndetse bukanakomoza cyane ku Rwanda na Kongo. Mushumba, uyu munsi hariho amakuru menshi y'abasabira u Rwanda, cyangwa ibihugu byinshi bisabira u Rwanda igihano bitewe n'intambara iri muri Kongo, kandi bagashinja u Rwanda ko rufitemo uruhare. Murabivugaho iki nk'umuhanuzi? Icyo gihe nshobora kuvuga mu nshingano mfite ni inshingano yo gusengera igihugu. Sinkora mu miryango y'ubwiyunge, mu muryango mpuzamahanga ngo ntegeke ibihano. Sibyo, nta nubwo ibyo biri mu nshingano zanjye. Icyo nzi ni kimwe, ni uko mfite inshingano zo gusenga. So mu nshingano zanjye zo gusenga rero nsaba amahoro. Amahoro n'abe mu Rwanda, amahoro n'abe mu gihugu cy'Ubugande ndimo, mu mujyi wa Kampala. Amahoro n'abe i Bugande. Ubiba amahoro azasarura amahoro. Mushumba, Ubiba intambara azasarura intambara. azasarura intambara. Mushumba, abahanuzi benshi babivuzeho byinshi bitandukanye. Nkawe nk'umuhanuzi, nta kimana yaba yarabikubwiyeho, cyangwa se ubuhanuzi namwe mwagira icyo mutangariza abakurikiye? Buriya ubuhanuzi, jyewe mu biganiro byose nakoze nk'umuhanuzi, ibintu Imana ishobora kumbwira ibintu, sinze kuri kamera mvuge ngo Imana yamvuze, nkabivuga nk'ufite ubwenge kandi abantu bakabyumva. Kabiri, hari ukuba umuhanuzi uhanura, hari no kuba umwinginzi wingingira isi, wingingira ibihugu. Njye ndi umunyamasengesho. Iyi Imana rero, iby'Imana yambwiye rero, inshingano Imana yampaye ni ugusenga. Abantu nibasenge, basengere isi, basengere ibihugu, basaba umutekano, Imana itanga umutekano. Basaba ubumwe, Imana itanga ubumwe. Kandi abantu bareke kugumura abandi bakoresheje ubuhanuzi. Ubuhanuzi, intambara zose, amakuba yose uko yaba ameze, Imana irayategeka. Byose biri mu biganza by'abakozi b'Imana. Njye nizera ko iyo abantu basenze intambara zirangira. Nizera ko iyo abantu basenze Imana izana umutekano. Kandi ibintu bibihuza n'ibindi. Njye nta bwoba mfite, kuko mfite ubwoba ntabwo naba nicaye kuri kamera ntarajya kuzana abana banjye bari mu Rwanda n'umugore wanjye. Ni urugero nguhaye. N'umusaza n'umukecuru muri Kigali, bafite umusaza w'imyaka 93 n'umukecuru w'imyaka 90. Nizera ko Imana mu Rwanda hari amahoro, n'ahandi hari amahoro, no muri Kongo ko amahoro agiye kuboneka. Amahoro agiye kuboneka. Azaboneka, abantu bagatekana, intambara zikarangira muri Kongo. Kuko nta kintu na kimwe kibaho Imana itakibonye. Kandi hari abantu bapfukamye bari gusaba umutekano muri aka karere k'ibiyaga bigari, kandi Imana izumva gusenga kwabo, kuko intambara irasenya n'iyunguka. Kujya hariya kuri kamera ati: "Murapfuye, nimuhunga, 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 intambara irabaye, imvura iraguye." Nta munsi imvura itagwa mu Rwanda, nta n'umunsi imvura itagwa muri Kongo. Ahubwo abantu nibasaba Imana umugisha, basaba ubwumvikane. Reka gatanu, hari ikintu gisigaye kimfasha. Niba ari ibyo nanyuzemo n'ibyo ntabonye, nta muntu urya ibiro 5. Umuntu wese arya bike. Umuntu yubaka ikizu kivuga kigerere hariya, urasanga arara muri metero 4 kuri 5. Umunini abyara icyumba kinini, usanga abantu barara kuri 5 kuri 4. Ntawe urara mu cyumba cya metero 20 kuri 15. Oya, ntawe. Uzasanga umuntu akomere, agira ubwoba. Umuntu yubaka icyubahiro, akagira imbunda zimurinda, akagira uburinzi, ariko yajya no kuryama, n'abayobozi bayoboye ibihugu bikomeye, ajya muri cya cyumba agiye ajya kuryama, agafungira imbere, afungishije inzugi z'imitamenwa, hanze hari imbunda zimurinda, n'imbwa. Hari za kamera, hari imbwa, hari inzego z'umutekano. No muri cya cyumba yagenda akegeka, agafungira imbere. Bigaragara ko umuntu wese atinya urupfu. Umuntu wese atinya urupfu, n'umuntu wese, nubwo abantu bagukorera uburinzi, ugira n'uburyo nawe wirindira umutekano wawe. Niyumvisha yuko rero Yesu azaza, intambara zishire, abantu bahe mu mudendezo, babeho no mu mahoro. Icyo twakora ni uguhumuriza abari muri gereza, ni uguhumuriza ababuze ababo mu ntambara, ni uguhumuriza abari kwa muganga b'inkomere, ni no kubwira abantu abo bireba. Iyo ugeze ku, hari amabiro menshi nagiye ninjiramo iwacu mu Rwanda, ugasanga ku mabiro handitseho ngo uwo bireba. Ibibazo by'abaturage niwe bireba, ibibazo byo muri iyi biro niwe bireba. Hari abo bireba bashobora kwicara bakabiganiraho. Njyewe icyo nshinzwe ni ugusenga no gusengera igihugu, no kwibutsa abakristo mu kutivanga mu bitabareba, no kubwira abahanuzi ko batagomba guhanura bya biracitse, no kubwira abantu ko no mu bihe by'intambara ubukristo bukomeza. Bukomeza. Urakoze, mushumba. Dusanzwe tumenyereye cyane ubuhanuzi, kuva kera twabwumviraga cyane mu rusengero, bitandukanye n'iki gihe ubuhanuzi busigaye buca no ku ma social media. Ese ibyo bintu urabivugaho iki? Nyine ubwo buhanuzi bwo mu ma social media bwatangirwaga mu rusengero kandi bukagera hose. Buriya buhanuzi bwo mu ma social media, mpamya neza yuko akenshi ntabwo ari ubuhanuzi bwavuye ku Witeka. Buba bwavuye ku Witeka, njyewe mbyita publicité. Kuko ubuhanuzi bw'Imana, iyo umuntu ahanura ubuhanuzi bw'Imana, avuga mu izina ry'Uwiteka. Ariko njye nk'umushumba mukuru, nubwo umushumba mukuru cyane ari Bibiliya, njye nk'umushumba umaze imyaka ushumbya itorero, ikindi nk'umuntu wize Bibiliya, ikindi nk'umuntu uzi iby'impano, nk'umunyempano, ubuhanuzi bwinshi buca kuri YouTube ntabwo ari ubw'Imana. N'ijwi ry'umuhanuzi ukora publicité kugira ngo abantu bamenye ko ahanura, baze kumushaka, abakuremo inyungu zabo. Yego, abakuremo inyungu ze. Mu inyungu ze. Kuko ntabwo Imana yaguha ubuhanuzi bw'itorero ngo ubujyane kuri social media, kandi itorero wasaba pasitori akaguha ukabutambutsa. Ntabwo Imana yaguha ubuhanuzi bwa apôtre Yongwe uzi iwanjye mu rugo, n'aho nkorera n'aho nsengera, ngo ubujyane kuri social media. Ntabwo Imana yagutuma kwa perezida ujye kuvuga ibyo yagutumye kuri perezida kuri social media. Ntabwo Imana yagutuma ku ngabo z'igihugu, uzi minisiteri y'ingabo aho iri, ujye kubivuga buriya iriya ni publicité abantu baba bikorera kugira ngo abantu bakunda ijwi ry'Imana bamenye ko ari abahanuzi, babakuremo inyungu zabo. Maze imyaka 6 nkora ibiganiro kuri social media. Ukoze ubushakashatsi, abantu bandusha ibiganiro, uteranije ibiganiro nakoze ku mbuga zitandukanye no ku macano, biragoye kubona ubindusha. Ni bakeya. Kuko hari umunsi navugira, oya, byanashoboka ko ntawe, kuko jye hari umunsi nakoraga ibiganiro 10, birenga 10, ku macano atandukanye, cyangwa se nkakora kimwe ariko hakaba hari kamera 20 cyangwa 10, bose bagashyira ku macano yabo. Ariko nta munsi nigeze mvuga ngo Uwiteka aravuze, wagiye kubibi. Ariko nta n'umunsi ndara ntahanuye. Imana impaye ubuhanuzi bw'umuyobozi, ndamuhamagara nkabimubwira cyangwa nkajya kumureba. Nagiye muri minisiteri zitandukanye, ahantu hatandukanye, bakicara nkabaha ubuhanuzi Imana impaye. Sibyo? Yego. Nahamagaye abantu batandukanye, mbabwira message Imana yampaye. Ariko nzi gutandukanya ubuhanuzi bw'umuntu n'ubw'igihugu. Nzi gutandukanya ubuhanuzi bw'umuntu uri gukora publicité n'umuntu watumwe n'Imana. Abantu rero ntibashigendere kuri ibyo bya social media, ngo Magayane yarabihanuye, umuhanuzi runaka yarabihanuye, ngo byagenze gutya na gutya. Oya. Nibamenye yuko hari abatubuzi bari muri social media babeshyera Imana ngo iravuze, bahuza amarangamutima na experience bafite yo guhanura Imana itavuze. Imana niguha ubutumwa bw'umuntu uzaba umushyira, ntuzabujyane kuri social media. Kandi nubwo abahanuzi bahanuwe, ese abantu bagiye hariya bagahanura ko amaraso amenetse mu gihugu, nanjye nkajya hariya ngapfukama ngo sinshaka ko amaraso ameneka mu gihugu, Imana yakumva nde? Ntekereza ko yakumva wapfukamye. Yakumva jye wapfukamye wanga ko amaraso ameneka. Imana ije kurimbura Isodomu n'Igomora, yabwiye Aburahamu ati: "Nubwo haboneka umukiranutsi umwe, nzahakiza." 30 niko Aburahamu yayibwiye. Ati: "Nihaboneka batanu." Agera ubwo abago nihaboneka jyewe, Imana imbaye ngo nzahakiza ku bwawe wenyine. Nanga umurongo wa Bibiliya, Yeremiya ibice 5, umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Habago nimuce mu nzira z'i Yerusalemu, mu muharuro no mu tuyira dutuye, murebe ko haboneka umuntu w'umukiranutsi. Nihaboneka umukiranutsi umwe, nzabakiriza igihugu. Kuki hari abantu rero usanga bagwa intambara irabaye, bakatsa umuriro, bakaramuka bareba ko inyeshyamba zateye, bakaramuka barebye ko ibyago byaje mu gihugu? Ukunda intambara, intambara izamwica. Ariko ukunda amahoro azaba mu mahoro. Azaba mu mahoro. Ugasanga abana ati: "Intambara ziraje, harakeye." Ukumva abantu bishimye babihinduye saba, ejo bakikorera imbabura, bakikorera imifuka, bakagira gute, bagahunga, bakaburana n'abana bo, bakajya mu mpunzi, bakarya ibigori na kawunga, nabyo batabibonye. Uwifuza intambara, intambara izamwica. Uwifuza amahoro azaba mu mahoro. Abo bahanuzi rero bagumura ati: "Karabaye, karabaye, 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 karabaye," ntabwo Imana ibemera, nta nubwo Imana yabatumye. Twebwe Imana yaduhaye guhumuriza abantu: nimusenge amahoro aboneke, nimusenge impande zitumvikana, ubifite mu nshingano azumvikanisha abaturage na rubanda ruri mu mutekano. Nibyo nemera. Urakoze, mushumba. Ndagira ngo wenda tusa nk'abagana ku musozo, mugire message mugenera by'umwihariko abo bahanuzi. Message tugenera abahanuzi, icya mbere, ntibamenye ko ubuhanuzi bugira uruhare mu gusenya igihugu, ntibamenye ko ubuhanuzi bugira uruhare mu kudindiza ibikorwa bya leta, ntibamenye ko ubuhanuzi bubuza abakristo gukora, kuko witeguye intambara ntiwahinga, witeguye intambara abana ntibakwiga. Hanyuma abo bahanuzi niboye gufata imyumvire n'ibyo bakeneye mu bantu ngo babihuze n'ubuhanuzi. Nibavuga ubutumwa bwiza, batandukanye message y'igihugu n'iy'abantu. Imana nibereka babijyane ku bo bireba. Imana iguha umugisha gatanu. Urakoze cyane, mushumba. Reka ndangire abantu, ndangize mbaha telefone yanjye. Ni ndi i Bugande, Kampala, ni hano dusengera, hano Kabuso mu Bitara. Uhagaze mu Bitara bya Kabuso uhita ubona Hayi Victory, ni muri garden iri imbere aho, niho tugira salle dukoreramo. Abantu bajya bitabira amateraniro. Tugira icyoto cyo gusaba kuwa gatatu kuva saa 4 kugera saa 12 za nimugoroba. Ubwo saa 10 dusezerera abantu bagataha, bamwe ababishoboye tukakira n'abavuye mu kazi, abandi tugakomezanya. Tugira umugoroba w'ubuhanuzi kuwa gatanu, overnight, umugoroba w'ubuhanuzi. Ni kuwa gatanu kuva saa 12 kugera saa 5 za nijoro, abantu bagataha. Hanyuma mu minsi imbere tuzadukesha tugeze mu gitondo. Tugira amateraniro ku cyumweru ku isaha ya saa 4 kugeza isaa 8. Délivrance, dusengera abarwayi, dusengera abafite ibyifuzo, twumve ijambo ry'Imana. Turararikira abantu kwitabira ayo materaniro. Telefone yanjye ni 076 076 910 910 378. 378. Hano Kampala, Hano i Buganda. Yego. Ukeneye uri mu mahanga ukeneye guhamagara, ubwo ni plus guteranya 256. Ugahita ushyiraho 76 76. 910 910. Aha, 210 210. 378. 370. Nsubiremo: guteranya 256 900 75, 076. Yego. 210. Yego, 378. Yego. 210 300 78, uraza kuyandika. Urakoze cyane. Ngira ngo na WhatsApp murayikoresha. Na WhatsApp, ukeneye kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga uradukurikira, cyane cyane ukurikira ijambo ry'Imana. Tuzakomeza kubaha ibiganiro bitandukanye. Urakoze, mushumba. Utaradusengera ngo dusoze, ndagira ngo ugire message utanga y'ibirebana n'icyo kibazo gihari, cyane cyane hagati y'u Rwanda na Congo. Icyo twatanga twebwe, message twatanga, ni uko buriya Abakongomani n'Abanyarwanda turi bamwe. Abagande n'Abanyarwanda turi bamwe. Ntabwo, nta muntu ugomba kwambura uburenganzira bw'umuntu. Umuntu wese akwiriye kugira uburenganzira, yaba ari Umunyarwanda uri i Bugande nk'uko dufite umutekano, baba ari Abanyarwanda bari muri Kongo bakagira umutekano, bari Abakongomani bari mu Rwanda, bari i Bugande bakagira umutekano. Icyica umutekano gikomoka kuri Satani. Abantu niba icyo Satani yambura abantu ni urukundo. Hamara kubura urukundo, abantu bakikubana. Muri bwa bwikubane akabura ubwumvikane, intambara zikaba, amaraso akameneka, umutekano ukabura. Message twaha Abakristo ni ugusengera Kongo, gusengera umutekano w'ibihugu dutuyemo. Buri muntu wese afite inzira nziza y'amahoro. Reka dusenge Imana. Murakoze cyane. Nyagasani Imana iri mu ijuru, turagushimira iki kiganiro dukoze. K'umugisha bazatwumva mu migabane itandukanye, k'umugisha bazakurikira Asafu Nine TV, hanyuma n'abazakurikira The Vibe, Umwuka Wera azabayobore, uhe umugisha ibihugu byacu bya Afurika, cyane cyane utanga umutekano muri Congo, urinde igihugu cyacu cy'u Rwanda, urinde iki gihugu turimo cy'Ubugande, utange umugisha mu Banyarwanda, kandi wibutse buri mukristo aho ari hose ku isi kubahiriza inshingano no kurema amahoro n'umutekano no kugandukira leta no gukora ibikorwa byose byo kwiyubaka, kuko umuntu agomba kugira roho nzima mu mubiri muzima. Mu izina rya Yesu, amen. Murakoze. Ni kuri The Vibe TV na Azaf 9 TV. Tubasabe ko mwakora subscribe, mukora share na comment. Ni inkunga yanyu ikomeye. Imana ibahe umugisha. Murakoze, bye. Bye.